abakugambanira ni abahambyi, abakubuza amahoro abo ni abahambyi, abashaka yuko ntacyo ugeraho abo ni abahambyi, abatakwifuriza icyiza ni abahambyi. Abahambyi murabyukana mugahurira mu kazi mukicara ku ntebe imwe, nyamara batakwishimiye, bashaka yuko wapfa, bashaka icyakugirirana, abo ngabo ni abahambyi. Ndashaka kukubwira ngo uyu munsi ku buzima bwawe si ubwo gusa uwo gushyingurwa. Turabashuhuje mwese abadukurikiye. Uyu ni wa mwanya mwiza duhuriramo tuganira ku ijambo ry'Imana. Ni mwene subasuhuza musangiye gucungurwa n'amaraso ya Kristo. Nkuko mubimenyereye nitwa Gatete Evode. Uyu mwanya rero ni wa wundi duhura tuvuga ku mirimo Imana igenda idukorera, tuvuga imbaraga z'Imana, tuganira ku ijambo ry'Imana. Murakoze rero, tubahaye ikaze kugira ngo tubane muri uyu mwanya mutoya Imana iduhaye wo kuganira ku magambo meza y'Imana. Ijambo ry'Imana riduha kubaho, ijambo ry'Imana riduha ubuzima, ijambo ry'Imana riduha amahoro, ijambo ry'Imana riduha ibyiringiro by'ejo hazaza. Mureke rero tujye dukunda umwanya nk'uyu nguyu Imana ibiduhaye, kuko ni umwanya uba uhise utazagaruka, ariko iyo tubanyemo neza tukavuga ku mirimo y'Imana tugenda twungurana ibitekerezo, kandi hari ibyo twunguka mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ndagira ngo nkubwire ngo iyo ubayeho nta jambo ry'Imana ufite muri wowe, nta buzima uba ufite. Ariko iyo ufite ijambo muri wowe, ubitse ijambo ry'Imana, riguha ibyiringiro by'ubuzima bw'ejo hazaza. Murakoze rero, reka tubanze dusenge Imana ubundi tuganire ku ijambo ry'Imana. Turagushimiye Mana yo mu ijuru, tugushimiye ineza yawe, tugushimiye imbabazi zawe, tugushimiye ko ari weho waturemye ukaturemera imirimo myiza muri Kristo Yesu. Waraturinze, waratwimanye, uburwayi buraduhiga uratwimana, ubukene n'inzara biraza uratwimana, ndetse amakuba atandukanye yageze kuri buri wese ariko uramwimana. Turagushimiye rero yuko watanze ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu. Bana natwe muri uyu mwanya kuva dutangiye kugeza dusoza mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Mureke dusome ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Luka. Hanyuma dusome mu bice byaho 7 duhereye ku murongo wa 11. Bibiliya ivuze iki? Titire y'amagambo iravuze ngo azura umwana w'umupfakazi. Bukeye ajya mu mudugudu witwa Nayini, abigishwa be n'abantu benshi bajyana nawe. Ageze hafi y'irembo ry'umudugudu ahura n'abikoreye ikiriba. Uwari wapfuye yari umwana w'ikinege, kandi nyina yari umupfakazi. Abantu benshi bo muri uwo mudugudu bari bamuherekeje. Umwami Yesu amubonye amugirira imbabazi. Imana ihimbazwe. Aramubwira ati wirira. Yegera ikiriba agikoraho. Abakikoreye barahagarara. Ati muhungu, ndagutegetse byuka. Uwari upfuye arabaduka atangira kuvuga. Yesu amusubiza nyina. Imana ishimwe cyane. Reka tugende dusubire inyuma tujye mu gitabo cy'Itangiriro. Gitabo cy'Itangiriro dusome mu bice byaho 37. Hanyuma turebe naho ku murongo wa 21. Turasoma n'uwa 22. Gitabo cy'Itangiriro ibice 37, umurongo wa 21. Haravuze ngo Rubeni arabyumva, aramubakiza, arababwira ati twe kumuhwanya, kandi ati
mwe kuvusha amaraso, ahubwo mumujugunye muri uru rwobo. Amen. Reka tuganire kuri iri jambo ry'Imana mu mwanya muto Imana idutije, kugira ngo tubanemo neza. Ndagira ngo wowe unkurikiye uri hanze y'igihugu, uri hano mu Rwanda mu mpande enye z'isi, uri Kigali, uri mu ntara z'igihugu zitandukanye, tubane muri uyu mwanya, kubera yuko uyu mwanya niwo Imana igidukirizamo ibiduhiga. Mbibutse yuko mu gihe nk'iki ngiki hari abantu baba bari hirya no hino basenga Imana, kandi baba bagusaba. Wambaza ngo mbese baba bagusaba gute? Ni ukuvuga ngo umuntu ajya gusenga asaba Imana, kandi mu bantu asaba nawe uburimo. Umuntu bamwe mu bantu bajya gusenga harimo bariya bacuruza amaserikeye. Uriya muntu aba yarashinze bizinesi, cyangwa se aba yarateguye uwo mushinga, yarangiza birashoboka ko aba yaragiye no gusenga Imana, kubera yuko mu bacuruza serikeye harimo abantu basenga, harimo n'abadasenga. Wa wundi usenga ajya hirya no hino ku misozi itandukanye, akajya za Kizabonwa, za Kanyarira, akajya gusenga Imana, akayibwira ngo humugisha umurimo w'amaboko nkora. Imana ishimwe. Mu by'ukuri iyo umuntu asenga, asengera akazi ke, Imana ikavugaho, birashoboka ko uwo muntu Imana iba yaravuze ku kazi ke. Imana ishimwe, ikavuga ngo nzaguha umugisha mu mirimo y'amaboko yawe. Uyu muntu rero iyo akijijwe akaba bigendanamo abanye neza n'Imana, ajya ku musozi agasenga, akavuga ngo hari ijambo wavuze, akayibutsa, akavuga ngo wavuze yuko uzaha umurimo w'amaboko yanjye umugisha. None ndakwinginze nk'umugisha. Umugisha yaka ni ukugira ngo wa muntu hagira umuntu upfa, namara gupfa abona ikiraka cyo gukora serikeye. Imana ishimwe. Uwo muntu rero aba ari kugusaba. Ndagira ngo nujya ujya mu mwanya wo gusenga, ujye usenga ufite intego yo kubana neza n'Imana, usenge udacengana n'Imana, usenge ukiranuka muri byose, kubera yuko nudasenga rya sengesho rya wa muntu Imana izaryumva, hanyuma usange mu basabye nawe urimo. Dushimiye Imana. Uwo ni umuntu wa mbere. Umuntu wa kabiri ni wa wundi ucukura amarimbi. Uriya muntu ucukura amarimbi harimo abakijijwe n'abadakijijwe. Wa wundi ukijijwe rero nawe ajya imbere y'Imana, yarangiza agahamagara Imana, akayibwira ngo Uwiteka ndagusabye humugisha umurimo w'amaboko yanjye. Imana ishimwe. Akavuga ngo wansezeranyije umugisha, none bizinesi yanjye cyangwa se abana banjye babuze mererivari, cyangwa se akavuga ngo dore bagiye kuburara abana banjye, ngo none Uwiteka ko nzi imbere yawe uko bwije n'uko bukeye, ngo kandi ko nkiranuka, none wahaye umugisha w'amaboko yanjye, imirimo nkora ukayiha umugisha. Imana ishimwe. Uwo muntu usenga utyo aba agira ngo hapfe umuntu, narangiza abone ikiraka cyo gucukura irimbi bamushyinguramo. Nuko bagusaba, ujye usenga uzi neza yuko hari undi uri kugusaba. Imana ishimwe. Reka tuvuge ku ijambo ry'Imana dusomye, dusanze mu butumwa bwiza bwa Yesu. Bibiliya ivuze ngo Yesu azura umwana w'umupfakazi. Imana ishimwe. Uyu mupfakazi yari atuye mu mudugudu witwa Nayini, kandi amateka avuga yuko yari amaze iminsi amaze gupfusha umugabo we. Imana ishimwe. Mu kuba yari yarapfushije umugabo we, mu mateka ya Isiraheli avuga yuko iyo umuntu yabaga, umugore yashakaga mu Bisiraheli, umugabo w'iyo yamaraga gupfa, icyabaga kimushigaje muri urwo rugo ni ukubera umwana cyangwa se urubyaro yabaga afite muri uwo muryango. Imana ishimwe. Hanyuma rero
ngo uwo mupfakazi aza kugira ibyago kubera yuko yari yarabyaranye n'umugabo w'umwana umwe w'ikinege, ngo hanyuma agira ibyago ngo wa mwana nawe babyaranye aza gupfa. ngo amaze gupfa imiryango iraterana y'iwabo w'umugabo we nubwo yari yarapfuye, baraterana baraganira baravuga ngo uyu mupfakazi, uyu mubyeyi nibyo amaze iminsi apfushije umugabo, twaramwihanganiye aguma mu muryango wacu, ngo none n'umwana yabyaranye n'umugabo wacu ngo nawe ngo yapfuye. Baterana inama baravuga ngo nimba yapfuye rero nta kindi kimugumisha muri uyu muryango. Baravuga ngo usibye yuko turava gushyingura umwana we nawe tukamwohereza akasubira iwabo. Imana ishimwe. Mbese mu yandi magambo bakamumenesha kubera yuko nta kintu cyari gisigaye kimukingira, nta kintu na kimwe cyamwemereraga kuguma atuye muri uwo muryango. Imana ishimwe. Abisiraheli iyo umuntu yapfaga cyangwa se umugabo w'umuntu yapfaga batarabyaranye umwana, bahitaga bamenesha umugore bashakanye. Hanyuma iyo babaga barabyaranye umwana, uwo mwana niwe wagumishaga uwo mugore muri uwo muryango. Hanyuma rero uwo mubyeyi aza guhura n'ibindi byago. Nyuma yo guhura n'ibyago bya mbere byo gupfusha umugabo we, ngo arangije apfusha n'umwana wari usigaye yarasigaranye ari we acungiraho, ari we umuhagaritse muri uwo muryango, umwana we ngo abarapfuye. Imiryango nyuma yo guterana yanzuye yuko barava gushingura ngo bajya kumumenesha. Iki ni kimwe mu bitangaza Yesu yakoze mu myaka 33 yamaze ku isi n'iminsi 40. Wibuke ko igitangaza cya mbere yagikoreye ahitwa Kana, ubwo yageraga mu bukwe agasanga vino yashize, ngo mama we akamubwira ngo mwana wanjye, ngo nubwo uje muri ubu bukwe, Imana ishimwe, akamubwira ngo nubwo uje ngo nta vino ihari, ngo vino yarangiye, ngo mbese ugiye hehe, ngo mbese tubigendanyemo gute, mwana wanjye ndakuzi narakwibyariye, wahindura ibintu uyu munsi mbese tubigendanyemo dute. Imana ishimwe cyane. Ngo hanyuma Yesu ngo aramubwira ngo mbese mubyeyi, mbese tubigendanyemo dute, ko igihe cyanjye ko kitaragera, igihe cyo gukora ibitangaza ngo mbese ko kitaragera, uragira ngo tubigendanemo gute? Ariko ngo uyu mubyeyi kuko yari yaramubyaye amuzi araceceka, ahubwo ngo yegera abantu bari kubigega arababwira ngo umva mbabwire, dore umuhungu wanjye arahageze, ariko nubwo ahageze ikintu ari bubategeke ngo mugikore. Uwo mwanya Yesu arabegera ngo arababwira ngo muhereye nona nimufata amazi mwuzuza ibibindi ngo babikora uko ababwiye. Ngo arangije ngo arababwira ngo ngaho nimudahe mushira umukwe. Ngo bagiye basanga ngo basogongeye ngo bumva vino yavuyemo irusha uburyohe iya mbere. Imana ishimwe. Icyo nicyo gitangaza cya mbere Yesu yakoreye i Kana. Dukomeze rero, uyu Yesu ngo yiyumvamo guca mu mudugudu witwa Nayini. Hanyuma ngo arimo aragenda aganira n'abigishwa be, abigisha ijambo ry'Imana, ababwira ngo bareke ibyaha, ababwira ngo bareke ibibi, ababwira ngo bareke imyitwarire yabo mibi, ababwira ngo bave mu bugome, ababwira ngo bareke ubwibone, ababwira ngo bareke amagambo mabi, ababwira ngo bakiranuke, ababwira ngo bashake ubwami bw'Imana. Arangije ngo ahura n'abantu bari bikoreye ikiriba, ahura n'abari bagize ibyago. Imana ishimwe. Mwifurije guhura na Yesu muri uyu mugoroba. Uyu munsi mwifurije guhura na Yesu, mu kazi kawe uhure na Yesu, mu kibazo ufite uhure na Yesu, mu ntambara urwana uhure na Yesu. Imana ishimwe cyane. Mu byo ukora byose mwifurije guhura na Yesu. Ngo hanyuma bimaze kuba gutyo, uyu mugabo witwa Yesu ahura n'abari bikoreye ikiriba. Ngo arangije ahura nabo, ngo arabegera. Ariko we dushimiye Imana, dushimiye Imana itagidutererana mu kaga, dushimiye Imana igiza
mu kibazo, dushimiye Imana iza twapfushije, dushimiye Imana iza dushonje, dushimiye Imana iza tubabaye. Imana ishimwe cyane, imiryango yadutereranye ikahaboneka. Imana ihimbazwe. Uyu mugabo witwa Yesu ngo abonye uwo mubyeyi wapfushije umwana, ngo abona ari kurira, ngo arangije aramwegera, aramubabarira ibyaha bye, aravuga ngo ibyaha byawe urabibabariwe. Ariko aravuga ngo nubwo ubibabariwe ibyo ntabwo bihagije. Ngo arangije aramubwira ngo mubyeyi wirira. Imana ishimwe. Uyu munsi Yesu araguhoza amarira, uyu munsi arakubwira ngo wirira. Nubwo uri mu bibazo biri kukuriza, nubwo amaganya ari menshi mu buzima bwawe, nubwo intambara n'amakuba biri kukuriza, nubwo uburwayi burimo burakuriza, Yesu aravuga ngo wirira. Uyu munsi wirira, Yesu arimo araguhumuriza, aramubwira ngo humura. Aravuga ngo ndabibona wapfushije, ariko humura. Imana ishimwe. Amaze kumubwira ayo magambo, ngo yegera ikiriba, ngo abaze kwegera abari bikoreye ikiriba, ngo akora ku kiriba. Imana ishimwe. Uyu munsi ukuboko kw'Imana ni kugukoreho. Uyu munsi ukuboko kw'Imana ni kugukoreho. Uyu munsi uhure n'ukuboko kwa Yesu. Ngo akora ku kiriba, ngo abari bikoreye ikiriba, ngo barangije ngo barahagarara. Ngo bamaze guhagarara, ngo arangije ngo abwira uwari uri mu kiriba, aravuga ngo muhungu ndagutegetse. Uyu munsi Yesu nategeke. Uyu munsi Yesu navugana n'ubuzima bwawe. Uyu munsi nagutegekere. Uyu munsi naguhagarareho. Uyu munsi nakurwanirire. Imana ishimwe. Aravuga ngo muhungu ndagutegetse, byuka. Ngo wari wapfuye arakanguka, atangira kuvuga. Ngo Yesu aramwakira, aramufata, amusubiza nyina. Imana ishimwe. Ndashaka kuvuga ku bari bagiye guhamba. Ni ukuvuga ngo abantu bajya guhamba cyangwa se abantu bapfushije, iyo bagiye gushingura abo ngabo babita abahamba. Hanyuma abashingura cyangwa se abari ku marimbi bategereje abaza gushingura, abo ngabo babita abahambyi. Ndashaka kuvuga ku bahambyi ho gatoya. Aba bahambyi aka kazi bakora niko kabatunze. Aba bahambyi aka kazi gakora kabishurira amadeni. Aba ngaba bashinzwe guhamba, aka kazi kabo kabishurira amazu. Imana ishimwe. Yesu ahageze, abahambyi bagiye guhamba, ababuza umugati w'uwo munsi. Imana ishimwe. Abahambyi babana n'umuntu mu kazi. Imana ishimwe. Bakakugambanira, abo ni abahambyi. Bakagufataho ijambo, abo ni abahambyi. Imana ihimbazwe. Abahambyi barahari. Abashaka gupfa bakaguhamba barahari. Imana ishimwe. Abakugambanira ni abahambyi. Abakubuza amahoro, abo ni abahambyi. Abashaka yuko ntacyo ugeraho, abo ni abahambyi. Abatakwifuriza icyiza ni abahambyi. Abahambyi murabyukana, mugahurira mu kazi, mukicara ku ntebe imwe, nyamara batakwishimiye, bashaka yuko wapfa, bashaka icyakugirirana. Abo ngabo ni abahambyi. Ndi ku ijambo rivuga ngo abahambyi. Yesu ahura n'abo bahambyi bari bikoreye ikiriba, bavuga ngo reka tujye guhamba uyu mwana, niturangiza tumeneshe uyu mubyeyi. Imana ihimbazwe. Bavuga ngo reka tujye kumenesha uyu mubyeyi. Bavuga ngo twatinze kugenda, bavuga ngo twatinze kugerayo. Mbibutse yuko hari amategeko aranga abantu bashingura. Itegeko rya mbere, nta muntu uhagarara atwaye umurambo. Itegeko rya kabiri, nta muntu wugama imvura arimo arashingura. Imana ishimwe. Ngo abo bahambyi Yesu ahageze aravuga ngo mubyeyi wirira, yegera ikiriba agikoraho. Uyu munsi Yesu nagukorera ku buzima. Uwo munsi abahambyi babura akazi. Uwo munsi abahambyi bamwe babasohora mu mazu.
abandi baraburara kubera yuko bari bateguye yuko bararya bahambye, ariko kubera Yesu yahageze ahindura ibintu, azura uwari wapfuye amukura mu kiriba. Ikiriba twakigereranya n'isanduku y'uyu munsi. Aravuga ngo muhungu, ntabwo uyu munsi uri uwo gushingurwa, ndashaka kukubwira ngo uyu munsi ku buzima bwawe si uwo gushingurwa. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi ntabwo ari uwo gushingurwa ku buzima bwawe. Uyu munsi ni uwo guhura na Yesu. Uyu munsi ni uwo gutabarwa na Yesu. Uyu munsi ni uwo kwakira Yesu. Imana ishimwe. Abangaba babuze umugati, aravuga ngo mwatekereje byinshi. Imana ishimwe cyane. Aravuga ngo mwagambanye, ngo ariko nubwo mwamugambaniye muvuga ko atagaruka mu muryango wanyu, aravuga ngo uyu munsi arahagaruka. Yesu nahure nawe, Yesu nahure nawe, Yesu naza ku buzima bwawe, Yesu naza mu kazi kawe, Yesu naza mu mirimo ukora, Yesu naza ku burwayi bwawe, Yesu naza mu ngorane ufite, Yesu naze uyu munsi. Ndaganurira ubuzima bwawe ngo Yesu ahure n'ubuzima bwawe. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Baravuze ngo ubukwe bwawe buzapfa, ariko Yesu uyu munsi nimuhura ubukwe burakomeza. Baravuze ngo ugiye gupfa, ariko nuhura na Yesu uyu munsi ibintu birahinduka. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ngo Robeni aterura amagambo, aravuga ngo mureke twe kumuhanya, ngo amaraso yiwe atatugarukiye, ngo kandi ari umuvandimwe wacu. Ngo arangije ngo abereke inzira, ngo arababwira ngo ahubwo ni mumujugunye mwaruriya rwobo. Abo ni abahambyi, ni bene se ba Yozefu, bamujugunya mu rwobo ari bazima. Umuhambyi nta kinyagira. Imana ishimwe. Abahambyi ntabwo babagira, bagushyira mu rwobo uri muzima, bakakugambanira, bakakujyana ku misozi, bakakuzirika. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Umuhambyi murasengana, akumva icyo Imana ikuvuzeho, akajyana ku musozi za Kanyarira za Kizabonwa n'iyindi, akajya kuzirika icyo Imana yavuganye nawe ngo kitazasohora. Abo ni abahambyi. Abahambyi mwicarana ku ntebe imwe y'akazi, bari kugusekera, bwacya bakakugambanira kwa shobuja, bakavuga ngo ntacyo amaze, bakavuga ngo yica akazi. Abo ni abahambyi. Imana nikurinda abahambyi mu izina rya Yesu. Tugiye gusenga Imana. Imana nikurinda abahambyi uyu munsi. Uyu munsi abahambyi murahura, ariko uyu munsi ntibagufateho ijambo. Nubwo bajya kukuzirika ku misozi, bakavuga ngo bari kwica ubukwe, bakavuga ngo bashaka ko nta kintu ugeraho, bakavuga ngo bashaka kupfa, uyu munsi Yesu agurinda abahambyi. Uyu munsi Yesu agira icyo akora ku buzima bwawe, ngo ahuye n'uyu mupfakazi amugirira imbabazi. Yesu akugirira imbabazi nubwo bigoye, nubwo bikomeye, Yesu nakugereho. Uyu munsi Yesu nagere ku buzima bwawe. Tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana. Wowe umurikiye, wowe uneze amatwi, wowe uri mu Rwanda, uri mu Burundi, uri Tanzania, uri muri Kenya, uri mu Bugande, uri muri Amerika, uri muri Aziya, Imana ishimwe. Wowe umurikiye, humura, uyu munsi Yesu akugereho. Yesu akugirira imbabazi, agere mu kazi, ibyapfuye abizure. Uyu mubyeyi amuzurira umwana we, uyu munsi Yesu agira ibyawe azura. Azura akazi kawe, azura ubukwe bwawe, azura imirimo yawe, azura urugo rwawe, azura ubuzima bwawe. Haleluya, haleluya. Yesu nazura akazi kawe, Yesu nazura urugo rwawe. Urugo rwawe rwari rusenyutse, ariko Yesu nahagera uyu munsi araruzura. Imana ishimwe. Urarwaye urakomerewe, ariko Yesu nahagera arakuzurira ubuzima. Imana ishimwe. Mureke dutegure imitima yacu dusenge. Wizere umwami Yesu. Uyu munsi urabona ubwiza bwe, uyu munsi urabona imbabazi ze, uyu munsi urabona imirimo y'amaboko ye. Imana ishimwe cyane. Tugiye gusenga, tugiye gusenga. Wahuye n'abahambyi bakuvuga, wahuye n'abahambyi bakugambanira, wahuye n'abahambyi bagushingurira umuzima,
wahuye n'abahambyi bagufataho ijambo, ariko uyu munsi ndahanurira ubuzima bwawe, uyu munsi ndahanurira ubuzima bwawe. Imana iri kumwe nawe, Imana iri kumwe nawe. Uyu munsi Yesu arakora igitangaza mu rugo rwawe, uyu munsi Yesu arakora igitangaza mu kazi kawe. Imana ishimwe. Turagushimiye Mana yo mu ijuru, tugushimiye kuri igitangaza, tugushimiye ko ukora imirimo ukayigaragaza, tugushimiye kuri imbaraga z'abagusanga, uzura ibintu byapfuye, ukabohora ababoshye, ugakiza uburwayi. Uwiteka uritangirira ukaba n'iherezo. Ni wowe uvuga ijambo rimwe gusa ibintu byanze kubaho bikabaho. Natwe turasenze tukwinginga ngo ukomeze utugirire neza, tukwinginga ngo ukomeze uturengere, tukwinginga ngo ukomeze udushireho uburinzi. Badufasheho ijambo, baratugambaniye, batwishe turi bazima, ariko turaguhamagaye ngo uzure ubuzima bwacu, ngo uzure ubugingo bwacu. Uwiteka Nyiringabo utugirire neza. Turagushimiye. Bibiliya iravuga ngo amajwi y'amazi menshi, umuraba ukomeye w'inyanja, ngo Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Mana ishimwe, ibintu byose ubirusha imbaraga. Uzure ibintu byapfuye, ubukwe bwapfuye ubuzure, amadeni uyazure Mwami Uwiteka, abenda guterezwa cyamunara barengere, abafite ibibazo n'ingorane batabare mu izina rya Yesu. Urakoze rero ngo bana natwe utugire neza kuko ushoboye byose, mu izina ry'Umwami wacu Yesu mbisabye nizeye. Amen, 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 amen.